Cesare Mbappe ni umwe mu bakinnyi ngira ngo amasezerano yari asigaje amezi umunani, biba ngombwa yuko kuri amezi umunani twongeraho imyaka itatu akaba hafi imyaka ine. Urebye n'imyaka ni ukuvuga ngo amasezerano ye azarangira muri 2024. Mu 2024 urumva yuko ni imyaka itatu urebye. No, abakinnyi bakiri bato ufite ifoko umuntu yibona umukinnyi ukiri muto ufite discipline ufite ubushake bwo gukora. Ni ngombwa yuko uwo mukinnyi mu by'ukuri umwongerera umuha amasezerano. Urumva ukamuha amasezerano y'igihe kirekire nawe aramufasha kuba stable mu kipe. Sinzi wenda amaso yanjye ashaka kuba areba itandukanye n'iby'abandi, ariko ntekereza yuko muri iyi generation nta mudefense rumeze nk'uyu mwana. Kandi kuri kote zose technique, physique, discipline, ntekereza yuko ni umukinnyi mwiza. Urebye n'umubiri we uko uteye, afite umubiri mwiza, ubona yuko ni umukinnyi mwiza. Ukongera amasezerano muri ekipe kuko amasezerano yanjye yarageze ku musozo, byabaye ngombwa ko nganira n'ubuyobozi bwa ekipe ya Gasogi tubasha kuba twakongera amasezerano, kuko numvikana n'umuyobozi nta kibazo, n'umuyobozi wanjye turumvikana nta kibazo muri make, kuba tunayongera twumvikanye hari ibyo nyine aba yamaye nyine kugira twongera amasezerano. Ngiye amasezerano arebye ni imyaka itatu, ni imyaka itatu kuri njye, n'imbaraga kuri njye kuko ikipe ya Gasogi ari amakipe menshi hano mu Rwanda tuzi nyine irusha, kuko hari aho twagiye dukina nko twagiye tubona ukuntu abayeho mu buyobozi. Rero nk'ekipe nka Gasogi kwegereye kongera amasezerano ni ukuvuga ko nawe nyine hari ikiba yakubonyemo, kandi nawe bisaba kugira ngo ukore cyane kugira ngo urusheho kuva kuri nivu uriho ubashe kugera ku yindi nivu.